Njye cyaranyobeye. Narakitegereje, maze kucyitegereza mbura izina ryacyo, ukuntu ari cyiza, ukuntu kiryoshye. Ndavuga nti reka nsome ibitabo. Nyine ndakubaza ibiki? Mbese ko cyakuryoheye, ibyo ushaka byose bikaba bigibyujuje, ikibazo ufite ni ikihe? Ibyo nta kibazo kibirimo, ahubwo wowe urimo urashaka kunyanduranyaho. Oya, ntabwo ari ukwanduranyaho. Utuma nanakererwa n'akazi. Reka nkubwire. Uzi ko utabyifindurira, wowe kuki utabyifindurira ngo umenye ngo ibyo ari byo? Ngewe nk'ubu nshobora gupima iyi pate yanjye ikuzura. Pate ingana gutya? Gutya. Ikuzura. Ubwo rero ntabwo rero mbizi neza, urumva na mu masantimetero nka 45 aho ngaho. 45. Ahubwo papa bebe uzajye kungurira akantu. Ku cya mbere ndakunezeza, nkwitaho, gukorera buri kimwe cyose, inshingano zanjye nk'umugore ntabwo njya nzibagirwa. Mama Jolie, Mama Jolie, Mama Jolie. Umugore ntabwo wumva umugabo uri mu biki hariya? Ko nkubaza ntusubize. Ubona ntakeneye kugira aho njya se muri iki gitondo? Ugiye ku kazi? Ngiye mu kazi nyine. Ese kuki umuntu aguhamagara isaha yose ntumve? Isaha yose utabeshye, kuko wa mugabo umuhamagara isaha yose utabeshye. Ariko ubona mba ndi mu bitabo ndi gusoma kugira ngo ndebe ngiye mu kizamini. Mu bitabo muri iki cyumba cy'abana, iyo ujya muri salo byari gutwara iki? Aha ngaha iyo mpari ndi gusoma ndamedita, niho bijya mu mutwe neza neza, kandi aha ngaha ndaruhukereka. Bita byinjira iyo nsomeye hano, ndagendera ku kizamini nkagikubita ndabo wa mbere. Ntabwo bizi koko. Ariko hagati aho mbona nsinzi ikibazo ufite. Mbwira igitumye uzinduka umpamagara ko nifitiye akazi nshaka kugendamo. Yewe buriya mba najagajeza ibitabo byose mbisoma soma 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 kugira ngo ngire nte ndebe nkirebe neza neza izina ryacyo uko cyitwa. Igiki se? Icara aha ngaha. Hari ibibazo nshaka kukubaza bibiri, kandi nk'umugabo mu rugo ugomba kubinsubiza. Icara aha ngaha nkubwire. Mba nabijagajeza ibitabo byose, reba ibitabo mba mfite ariko nzindukiye. Njye cyaranyobeye. Narakitegereje, maze kucyitegereza mbura izina ryacyo, ukuntu ari cyiza, ukuntu kiryoshye. Ndavuga nti reka nsome ibitabo. Nyine ndakubaza ibiki? Maze kubisoma ndavuga nti nutuma nkererwa mu kazi hejuru y'ubugoryi ugiye kumbaza cyangwa iki, turapfa ubusa. Erega ndi umugabo mu rugo, ugomba kunyumva. Nyine ufite ikibazo. Ndashaka kubaza ikibazo kandi ugisubize byihuse. Urabyemera nk'umugabo mu rugo? Ako se papa Jolie, reka kunyura i Nyanza ngo unyure za Rwamagana, unyure za he. Rasa ku ntego, mfite akazi ndashaka kujya kwikorera, ushaka kumbaza iki muri iki gitondo? Akazi se karuta kumvira umugabo? Ntiwe ibitabo byose mba nasomye kugira ngo ndebe ko nakibona izina ryacyo, ariko naribuze. Sha ufite umwanya. Ko nareba ibitabo byose nasomye ariko ntakibona izina ryacyo. Kandi ugisubize ko umugabo ukubajije. Ngenda umugabo mu rugo hano. Ko umugabo se bisobanuye ko ngomba kukubwira buri kimwe cyose wumva. Uzi ko utabyifindurira, wowe kuki utabyifindurira ngo umenye ngo ibyo ari byo? Ntabyifindurira. None ibitabo byose nsomye kugira ntabibonye, kuki ntakibonye mu izina ryacyo? Avuga nti nzakibona. Wowe se ukibonye ubona ari iki? Ukurikije ibyo warebye, ukurikije ibyo wasomye, ukurikije ubwenge bwawe. Ushobora kuba ufite nk'inda nk'ikindi kintu ushaka kubaza, wenda ukabinyuza muri ubwo buryo, ariko tobora umbwire icyo ushaka. Ntabwo wabyumvise, nsubiremo ikibazo nakubajije. Mbese ko cyakuryoheye, ibyo ushaka byose bikaba bigibyujuje, ikibazo ufite ni ikihe? Ibyo nta kibazo kibirimo, ahubwo wowe urimo urashaka kunyanduranyaho. Oya, ntabwo ari ukwanduranyaho. Utuma nanakererwa n'akazi. Reka nkubwire. Erega niyo mpamvu mba nafashe ibitabo bingana gutya kugira ngo ndebe, ariko nahebye. Niyo mpamvu nyiratishere wanjye mbwira. Papa Jolie we. Sha Papa Jolie nta byo ari ukubona gutyo. Ngo iki? Icya mbere. Papa Jolie, ntukazajye unzimuza muri buri gitondo. Erega tuba tugira tuganire. Nigende basi byibura nk'ibyo bakaba bimbaza. Simbaza ryari. Bungana gute? Ntabwo uburebure bwabyo ntabwo mbuzi, gusa ni mu masantimetero. Ngewe nk'ubu nshobora gupima iyi pate yanjye ikuzura. Pate ingana gutya? Gutya ikuzura. Ubwo rero ntabwo rero mbizi neza, urumva na mu masantimetero nka 45 aho ngaho. 45. None niyo mpamvu ujya gutya nkabona uranshimishije cyane bigezeho bwaho. Nashatse neza rero. Ahubwo papa bebe uzajye kungurira akantu. Ku cyambere ndakunezeza, nkwitaho, gukorera buri kimwe cyose, inshingano zanjye nk'umugore ntabwo njya nzibagirwa. Papa bebe urumva udakwiriye kungurira. Kandi ntabwo uzi noneho Simoni. Ntabwo uzi Simoni ikibazo ajya agira. Buriya umugore we. Ni wa mugore. Simoni hano hirya. Ego kumana uzi ibibazo ajya ahura nabyo. Uko Simoni ubushize twarahuye ameze nk'umuntu wasaze mu bwonko, ari kuvuga ari kugenda yivugisha mu muhanda. Nyamara nayo mbona ajagaraye kuntu arajagaraye, kandi ntabwo uzi impamvu ajagarara. Umugore we urumva yuko udakwiriye kuza. Ariko se sheri ibi bintu nagushatse nkaguhitamo ngasanga urabyujuje, mu by'ukuri wabyigiye byagenze gute? Ariko njye ni ibanga ryanjye. Ariko ikintu nakubwira cyo ni kimwe, nuko ubu none ahangaha hanze ahangaha harimo abagore batigeze bagira, abagabo batigeze bagira amahirwe. Ndakubwiza ukuri Simoni yari arimo arira yo kwarika. Niyo mbabara nawe mbwira ibyo byose biriya bintu byo nkorera umugabo utabikorerwa buriya yaba yazongera guhahira urugo nyine, ashobora kuruhahira byo kuvuga ngo yite ku bana be cyangwa se kubwo kuba akunda umugore we, ariko burya ntabwo aba anezerejwe n'urwo rugo. Tuvugenda nkawe ndamutse ngufashe nabi ushobora kujya hanze. Ntabwo nabikora kubera nyine nuko ngiye ngufata neza. Iyi niba wajyaga umpahishiriza mu kwezi 40,000 ugatangira ukazajya umpa 20. Aho busheri tugenda ujye kungura akantu. Ujye kugura akantu nzakubyaza umwana wa kabiri. Hari icyo bitwaye rero nawe ibyo bintu byo kuzajya umuntu yirirwa abyara ntabwo ari byo. None umwana umwe dufite natanakuze, ariko uburyo nkubona n'uburyo uteye nakumvise umeze umugore wanjye mwiza nakoye ntawakora ni ukuri kw'Imana. Ariko nyine byanga byakunda biriya nanone ni twebwe abagore tubyishyiramo sheri, mu rwego rwo kugira ngo tunezeze abagabo bacu, sibyo? Wishimye sheri nanjye ndanezerewe, sibyo? Nk'ubwo uramutse umbwira ati sheri ndanezerewe, nubwo naje narakaye urabona ko ndi guseka. Erega hari n'igihe ibiryo bishobora kuba bitaryoshye ariko bitewe n'ukuntu wabivugiye, sheri biraryoshye we, arya sheri arya n'aka ngaka we biraryoshye, ugahita wumva koko bya biryo bishobora kuba biryoshye ahubwo wowe wenda akanwa kawe kabaye ukuntu, sibyo? Bisobanuye yuko umugore uwo ari we wese sheri usibye nanjye n'uriya mugore wa Simoni uzarebe nk'umwana iyo ari kwiriza, uri kumva hari ukuntu umwana aba yiriza ariko ifashe inkono ukamukubita nk'inshyi nk'eshanu, ahubwo arira neza agashyiramo imbaraga zo kurira. Icyo rero bivuze bishatse gusobanura ko byanga byakunda ibyo byose ni ibintu biba mu mutwe wacu tuba dukwiriye gukoresha nk'abagore kugira ngo tunejeje abagabo. Ukuri sheri uriya mugore wanuze, uriya mugore wa Simoni ni ukuri ibintu ari gukora ntabwo ari byiza. Simoni azamuca inyuma, ahubwo uzamugira inama kurasobanutse. Rero sheri wanjye nayifashe ibitabo bimwe buriya nubwo nabwo nari mu kizamini nakwitegereje nakwitegereje uburyo utenda bwa nteko umugore wanjye ujya ati wasoma akazarebara ya mu kazi. Ingenzi nuko gusa wabimbajije kandi nabisubije ntacyo bitwaye sheri wanjye, nagushatse neza buriya reka nkwereke. Nakwitegereje ngize amahirwe asanga umeze neza bitabo ibuhuriramo. Oya ahubwo ndashaka kugira ngo nkubyaze umwana wa kabiri ntacyo bitwaye.